ikibazo we wenyamwereye kuri rusizi BBC, ikibazo uyu munsi tugiye kuvugaho ni iri mu bihe bibi nk'uko n'andi makipe ashobora kujya mu bihe bibi n'urundi rugero nk'urwa esikwari ariko sinabura no kudatangira nshima ko byibuze akarere ka rusizi ariko karere ko nyine gafite ekipe ya basket mu cyiciro cya mbere mu mikino y'amaboko ariko by'umwihariko muri basket. icyo ngicyo cyo na cyo wenda twagiheraho kuko ntumbiye ko ipi imaze hafi imyaka igeze muri cumi iri muri premier division uyu mwaka rero nayo ibihe ntago byagenze neza hari imikino buryo iyo abantu bakina uko byamera kose haba hagomba kugira equipe zimanuka natwe rero twisanze muri ba muri ya makipe ageze muri atatu agomba kumanuka ariko navuga ngo n'ibibazo hanini hanini iyo mbikomojeho cyangwa se iyo tubikoreye analise dusanga ibibazo bigenda bihura n'ubushobozi bw'amayikipe ubushobozi bw'amayikipe ni bumwe mu bishobora gutumanariza irita ariko ndavuga nko mu mukino wa basiketi bitandukanye na futuboro kuko muri futuboro nk'uko tubirangije kwivuga muri siporo nta kibazo cy'amafaranga gihari ariko muri basiketi bishobora kuba intandaro kuko iyo urebye bageti y'aya makipe duhura nayo ukareba za reg za patriyote ni urugero wenda na za ipiyarasi uko umukinnyi waho ahembwa uko bageti y'umwaka yabo iba ingana wareba na bageti ya rusizi BBC bibisi n'ibintu biba bihabanye cyane njye ntekereza ko ubushobozi buke bwa rusizi BBC bushobora kuba intandaro nayo y'umusaruro muke yatanze uriya mwakoshese ku ruhande rwacu rwa rusizi BBC amafaranga iyo abaye menshi ntashobora kurenga muri miliyoni cumi n'eshanu muri miliyoni cumi n'eshanu wajya kureba ugasanga hari umukinnyi wo muri patiriyote twagiye guhura ubwe uhembwa nka miliyoni n'urugero y'amafaranga cyangwa se ugasanga bo barakoresha miliyoni ziri hejuru y'ijana na magana abiri twebwe tugakoresha bageti ya miliyoni cumi n'eshanu bitewe n'ubushobozi kuko ujya kureba ugasanga aya ma ekwipe ni inkunga aterwa n'akarere nta handi bakura ubundi bushobozi bitandukanye n'aya ma ekwipe yandi tuvuze za iPR si uko byamera kose kaminuza y'u rwanda hari fandi ishyiramo amafaranga afatika twajya muri za mwariya makipe yandi za patiriyoti ziba zifite abaterankunga bakomeye bafatika ariko twe aya makipe yacu n'ubushobozi nyine buke ni bwa bundi dusaranganya mu karere bitewe n'amakipe menshi yabarizwa mu karere Munyove nayo yari ekipe rwose yagaragaraga ko izamutse neza ariko nk'uko bivuze kugira ngo yitwe Munyove ni ikigo cy'ishuri cyitwa gurupe sikorere munyo ve ni igitekerezo ni igitekerezo cyaturutse mu kigo imbere ndani batekereza gushinga ekipe ngira ngo wenda binumvikane neza uwo ari we wese ashobora kugira igitekerezo cyo gushinga ekipe ariko buriya biba na byiza iyo hatekerejwe mu buryo buzaza imibereho ya ekipe n'uburyo izabaho ngira ngo rero ubu ngubu byasa n'ibigorana kuvuga ngo ikigo cya leta cyashinze kipe ariko noneho akarere kongere kajye no gufinansa ya ekipe ushobora gusanga wenda mu buryo dusesenguye twanabiganiriyeho hashobora kuvukamo n'amakosa hashobora kuvukamo amakosa atandukanye ariko abantu baracyaganira uburyo wenda binabaye ngombwa ko banahindura ntibe kipe y'ikigo cy'ishuri n'ubundi gisanzwe gifashwa na leta akarere kongere kagarukemo hari amafaranga minedike igenera ibigo by'amashuri ya siporo natwe twongere tujye kubagenera inkunga turacyabiganiraho tureba uburyo yazahuka ariko nayo ikagira bimwe yahindura haba wenda se niba ari izina ryahinduka niba hari uburyo yakitandukanya n'ikigo cy'ishuri abantu baracyaganira muri iyo firime tureba icyakorwa ariko mvuze ko ari aho yatsikiriye ntabwo naba mbeshye kuko mu bushobozi bwa mbere twari twatangiye kuyifasha nitwe twayimenyeraga iby'ibanze ariko haza kuvuka mwako kantu ko kwirinda kuba umutungo wa leta wakoreshwa nabi nyuma hakazagira ababibazwa icyo tubitekerezaho ntabwo twicaye koko nk'uko rusizi wenda uyimetiriza cyane ni sekendi ari citi dukora ibishoboka byose kugira ngo rusizi zamukigere ku rwego rw'imijyi Uh, yunganira umuji wa kigali niyo gahunda ya leta kandi niyo gahunda y'akarere uko byamera kose ntago dushobora kugira umuji udafite ibikorwaremezo aho abantu bidagadura ndetse tukaba twana hositinga cyangwa twakakira n'andi marushanwa atandukanye ubu rero turi muri projet ikomeye yo kubaka jimnaz eh, navuga y'imikino y'amaboko itandukanye eh, aho twarangije mushinga stadi yarakozwe ubu tubufatikanyije uwo mushinga na ferwaba ferwaba niyo dufatikanyije uwo mushinga hari abafatanyabikorwa turi gushakisha natwe aho tuzubaka hamaze kuboneka inyuma ya sitade ubutaka burahari twamaze no kubupima n'ibibuga duteganya gushyiramo poroji igeze kure turumva rero mu minsi mike ntitutangire icyo gikorwa tuzaba tumaze kubona igisubizo cy'aho imikino izo za basikete za handibolo za voleboro sitingibolo zose zishobora kuba zakidagadurira bije yatekerejweho ubwo sitade inyigo yagaragaje ko dukeneye miliyoni zisaga magana abiri muri izo miliyoni zisaga magana abiri gimuraze yacu duteganya ishobora kwakira abantu hagati y'igihumbi magana atanu n'ibihumbi bibiri ariko si nibyo gusa tugarutse kuri sitade kuri sitade ya rusizi ngira ngo ni sitade ikuze muri sitade dufite ari sitade kamara mpaka ariko impaka zavuyeho ni sitade ya rusizi mu by'ukuri irashaje irashaje ariko tuni muri bamwe mu turere cyangwa se mu gice kimwe gikenyeye sitade pe ariko wajya kureba ugasanga kubaka sitade biturutse mu ntekerezo z'akarere ubwo ndavuga mu ngengo y'imari y'akarere ntakubeshye buriya tugiye gukora iyo poroje dushobora kumara nk'imyaka igeze muri n'ubuzima bw'akarere bwarahagaze mbishingiye ko stade irahenze stade ni remezo gihenze ku rwego rukomeye ariko turi mu biganiro byiza na ferwafa ferwafa uh, yatwemereye ko uko byamera kose hari stade iri gushyira ku mutima muri iyi minsi ku buryo ducunze ko ferwafa nayo yatubwiraga ko hari aho gukomanga muri fifa ku buryo tugize amahirwe ko ku ibyo batubwira abaye ari byo amakiriro tuyategereje ko ferwa iki ikidukorera e, ariko bitanakuyeho ko twagumya gukora n'ubundi buvugizi ministeri ya sport irahari rwose mbonereho e, no gusaba twese gukora ubuvugizi e, muri iki gice kino navuga rusize Nyamasheke mu bigaragara byo dukeneye sitade nziza kandi ifatika kuko ugera mu turere dutandukanye zahuye za nyanza he ugisanga hari n'aharengeje sitade ebyiri rwose turifuza sitade kandi abaturage barayinyotewe kandi turayikeneye mu bigaragara